Umbermani zashaka ubanze n'uwampaye kavuye karubaniye ukazaza umunsi utahaye umwiriwe na busa ng'impamvu y'urwo rukundo rw'abana bose rubaniye ukazaza umunsi utahaye umere n'uwo muje impundu z'uwo mubano umubyeyi wacu rubaniye ukazaza umunsi utahaye umere naho waje intaso y'urwo rukundo ababyeyi bacu rubaniye ukazaza umunsi utahaye umberumani sasha kumberumani chokuwa umberumani umwe ye ukazaza umunsi utahaye umwirira abanyarwanda umwirire n'abaturanyi izuba y'uwasaziye ukazaza umunsi utahaye umberumani sasha kubanze n'uwampaye kavuye karubaniye ukazaza umunsi utahaye umwiriwe na busa ng'impamvu y'urwo rukundo rw'abana bose rubaniye ukazaza umunsi utahaye. Banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti bakunzi b'urubuga Biza Tubireba, turabasuhuje. Turi kuwa gatatu tariki 24 ukwezi kwa karindwi umwaka w'2019. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro Biza Tubireba tugaceceka, ikiganiro mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene Nkoramusanga. Twongere tubibutse ko impamvu y'iki kiganiro nta yindi ni ugutoza abanyarwanda kugira umuco wo kwamagana ikibi, ukacyamagana utitaye kuho cyaturuka hose, utitaye kugikora uwo ari we wese, ukacyamagana utitaye kugikorerwa uwo ari we wese. Twongereho tuvuge ngo kabone niyo cyaba gituruka mu muryango wawe ariko kigamije guhungabanya umuryango nyarwanda, ukwiriye kucyamagana. Inshuti muduteze amatwi, mu kiganiro cy'uyu munsi turaganira ku ngingo zigera kuri 3. Ingingo ya mbere turi buganireho ni ikibazo kibazwa ngo mbese harabura iki kugira ngo Ubufaransa bugire ambasaderi mu Rwanda. Ingingo ya kabiri turaganira ku ngingo igira iti ukekwaho kwica umudaso Irurindo yarashwe. Ingingo ya gatatu iragira iti inyiturano ya Gitindi. Inshuti muduteze amatwi, duhereye kuri iyi ngingo igira iti harabura iki ngo Ubufaransa bugire ambasaderi mu Rwanda, turifashisha ikiganiro Bwana Olivier Nduhungirehe, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe akarere k'Uburasirazuba yagiranye n'abanyamakuru mu Rwanda. Muri iki kiganiro rero abanyamakuru b'ikinyamakuru Igihe baganiriye na Olivier Nduhungirehe bamubaza bati ese harabura iki ngo Ubufaransa bugire ambasaderi mu Rwanda. Mbere yuko tujya ku bisubizo Bwana Olivier Nduhungirehe yasubije, turabanza turebe situation yatumye nyine bigeze iki gihe Ubufaransa nta ambasaderi bufite mu Rwanda. Inshuti muduteze amatwi, iyo uganiriye n'abantu benshi bakubwira ko impamvu kugeza uyu munsi nta ambasaderi Ubufaransa bufite mu Rwanda ari uko leta iriho yimitse politike igamije guhangana gusa, ariko mu by'ukuri nta gushyira mu gaciro kurimo, kandi bikagaragara ko byanze bikunze iyo ukora bene iyo politiki yo gushaka guhangana gusa biza kurangira n'ubundi ari wowe uciye bugufiya, bikarutwa nuko wari kwemera koroshya ibibazo hakiri kare. Inshuti muduteze amatwi, ntago twavuga byinshi ariko abenshi murabizi, muzi ko igihugu cy'Ubufaransa mu by'ukuri koko nk'uko bivugwa ndetse cyane cyane mu gihe cya Perezida François Mitterrand
habayeho ubushuti bukomeye cyane hagati ya perezida Habyarimana na perezida Mitterrand. Ubwo bushuti rimwe na rimwe wasangaga bukorwa mu rwego rw'imiryango, ubundi bugakorwa mu rwego rw'igihugu. Igihe cyaje kugera rero Ubufaransa butangira kwinjira muri politike y'u Rwanda, ubundi bitari bimenyerewe mu by'ukuri, kuko Ububiligi bwahabaga nk'igihugu cyakolonije u Rwanda, ugasanga kooperasiyo nini ndende iri hagati y'u Rwanda no mu Bubiligi, ariko biza kugeraho n'Ubufaransa burinjira. Muri ubwo bushuti rero bwa perezida Habyarimana na François Mitterrand hagiye habaho ubwumvikane bw'ibihugu byombi mu bufatanye mu nzego zitandukanye, ndetse harimo n'inzego za gisirikare. Mu by'ukuri rero intambara yo mu Rwanda itangira muri 1990, Abafaransa byabaye ngombwa ko baza mu Rwanda ku mugaragaro mu buryo busa n'ubwo gushyigikira leta ya perezida Habyarimana, kwanga ko FPR yahita ifata ubutegetsi ako kanya mu buryo butunguranye. Ariko kandi nubwo iyi leta y'Ubufaransa yari ishyigikiye leta ya Habyarimana, hari ibyo Ubufaransa bwifuzaga ko byahinduka mu Rwanda. Cyane cyane tubibutse ko perezida Habyarimana yari yaranze ko mu Rwanda hajyaho politike ishingiye ku mashyaka menshi, ikintu Ubufaransa ndetse na Mitterrand ku giti cye yabonaga yuko mu by'ukuri atari ikintu cyiza. Tubibutse ko kugira ngo amashyaka yemerwe mu Rwanda, perezida Mitterrand ari we wari bigizemo uruhare bwa mbere. Niwe wahamagaye perezida Habyarimana. Ibi ngibi ni ibyo amateka atwigisha. Niwe wahamagaye perezida Habyarimana amubwira yuko niba atemeye kureka ngo amashyaka akorere mu gihugu hagati, Ubufaransa buzahindura inyifato yabwo hagati y'u Rwanda n'igihugu cy'Ubufaransa. Nkuko mubizi rero, perezida Habyarimana yaje kwemera ko mu Rwanda hakorera amashyaka menshi, bituma nyine n'Ubufaransa bukomeza kumushyigikira muri iyo ntambara, bakamufasha. Ariko igihe kiza kugera mwo hagati mu ntambara rwagati, Abafaransa bakajya bagenda banagabanya abasirikare babo. Kandi mu by'ukuri nubwo FPR yikomye cyane Abafaransa, ntabwo Ubufaransa ari bwo bwonyine bwari bufite abasirikare mu Rwanda mu gihe cy'intambara. Ibihugu byinshi byari bifite abasirikare mu Rwanda, kandi mu by'ukuri bifasha leta iriho. Ariko umuntu wese yibaza impamvu wenda FPR yahisemo cyane guhangana n'Ubufaransa kurusha ibindi bihugu, ndetse ku rundi ruhande ikanirengagiza ko nayo ubwayo kandi yari izi ko icyo gihe yari igikora nk'inyeshyamba, yari ifite za leta ziyifasha. Kuko mu by'ukuri nk'uko bizwi, FPR nubwo bari bagikora nk'inyeshyamba, ariko bafashwaga n'ibihugu. Bari bafite igihugu cya Uganda kibari inyuma, ndetse kikanacishwamo ibintu byose biturutse mu bihugu bikomeye byafashaga FPR, bivugwamo igihugu cy'Ubwongereza n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Noneho ahangaho umuntu akibaza, ese kuki FPR yahisemo politike yo guhangana n'Ubufaransa, kandi mu by'ukuri izi neza ko nayo ubwayo hari ibindi bihugu byari biyiri inyuma? Abantu bikabayobera. Abantu babikurikiranira hafi babona ko mu by'ukuri imyitwarire y'Ubufaransa mu Rwanda ntabwo cyakagombye kuba ikibazo gikomeye cyane abantu baremereza cyane. Abantu benshi bavuga ko hagomba kurebwa ibibazo byabaye hagati y'Abanyarwanda, ariko cyane cyane ntitubishoremo abanyamahanga cyane, kuko tuzi neza ko haba kuri leta yari iriho, haba no ku nyeshyamba zarwanaga icyo gihe, bose bari bafite za leta zibashyigikiye. Ubwo rero niba leta yari ifite abantu bayishyigikiye, n'inyeshyamba zarwanaga icyo gihe zikaba zari zifite abazishyigikiye, nta kuntu wafata igihugu kimwe ngo abe ari cyo werekana amakosa yacyo, nk'aho abo bandi bashyigikiye abo barwanaga bo nta makosa bakozemo. Ariko mu by'ukuri leta y'u Rwanda yahisemo politike yo guhangana, ifata bwa bufatanye leta ya Habyarimana yari yaragiranye n'Ubufaransa, ibihinduramo ko ari ugufasha abajenosideri, ibihinduramo ko Abafaransa ari interahamwe. Leta irabiremereza cyane mu buryo mu by'ukuri, n'ubwo Ubufaransa
abantu benshi barabizi ko Ubufaransa kuko bwagize uruhare muri iriya ntambara, kuko hari naho rimwe na rimwe wasangaga nyine za bariyeri z'Abafaransa hagati mu gihugu, ugasanga barabaza ibyangombwa, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo ni ibintu byabayeho rwose, abantu benshi bari bakuru muri icyo gihe ntekereza yuko batabihakana. Ariko kandi benshi nanone basanga bitari ngombwa ko biremerezwa cyane ku kigero nk'icyo byashyizweho, kuko ubwo bufatanye n'ubwo bushuti bwari buri hagati ya Perezida Habyarimana na Mitterrand bwari ngombwa, nk'uko muri kino gihe ushobora kujya igako cyangwa mu bindi bigo bya gisirikare ugasangamo Abanyamerika bari gutoza abasirikare, ugasangamo Abashinwa. Ibihugu birafashanya mu nzego zose n'iza gisirikare zirimo. Kandi ikindi kintu FPR yashingiyeho yerekana isura mbi ku Bafaransa ni ukuvuga yuko hari abantu, abasirikare b'Abafaransa batabashije gutabara, ikavuga yuko ngo abasirikare b'Abafaransa mu gihe bazaga muri 1994 baje muri zone turquoise hari abantu batabashije gutabara. Nibyo koko hari abantu Abafaransa batabashije gutabara, cyane cyane nk'abantu bavuga Abanyarwanda bari bari mu nkambi y'ahantu bita Inyarushishi ndetse na za Bisesero. Kubera ubukana bw'interahamwe zari ziriyo, Abafaransa bashobora kuba batarabonye ubushobozi buhagije bwo gutabara abantu bose nk'uko babyifuzaga. Ariko nanone leta ya FPR yirengagiza ko hari benshi bari muri izo nkambi biyemerera ku mugaragaro ko batabawe n'Abafaransa, ndetse akaba ari bo bahungisha bakabajyana muri Kongo. Sinaho honyine, kuko nyuma yuko bambutse baturutse muri Kongo nyine bakwiriye mu gihugu hose. Inshuti muduteze amatwi, jewe uyu nguyu ubagezaho ikiganiro nzi abantu batari bakeya, batari munsi y'abantu bagera kuri 50 Abafaransa barokoreye mu nzu ndangamuco y'u Rwanda n'Ubufaransa. Muri iriya nzu mu by'ukuri jewe nyuma y'intambara, umuzungu wari nyiri Conetas, sosiyete yitwaga Conetas, wari ufite umudamu w'umunyarwandakazi wo mu bwoko bw'Abatutsi, bo ubwabo banyiyerekeye inkingi nini cyane yari yubatse muri Centre Culturel Franco-Rwandais. Iyo nkingi yari yubatswe mu buryo busa n'ubwari bwarateguwe kera, bimwe by'abazungu bakora ibintu byose bateganya, kuko yari inkingi yagaragaraga nk'inkingi. Iyo winjiraga mu nzu washoboraga kuba wagira ngo ni nk'icyumba kirimo, ariko washaka umuryango ukakibura. Iyo nkingi yari yubatse muri Centre Culturel Franco-Rwandais. Ni ukuvuga ngo abasirikare b'Abafaransa bari barimo bahishemo abantu batagira ingano, barimo n'umuryango w'uwo muzungu wari nyiri sosiyete yitwaga Conetas, abantu batagira ingano. Ni ukuvuga rero Abafaransa mu by'ukuri koko nanjye ndabyemera, amahanga yatereranye u Rwanda. Urebye ubushobozi ingabo z'Ubufaransa zari zifite, urebye ubushobozi ingabo za ONU zari zifite minuari, urebye ubushobozi ibihugu byose byari byarohereje mu Rwanda, mu by'ukuri iyo babishaka ntabwo mu Rwanda hari kuba harapfuye abantu bangana kuriya. Ariko umuntu yibaza impamvu Ubufaransa bwashyizwe imbere cyane muri icyo kibazo, hakirengagizwa ingabo za Loni minuari z'ubwazo zari zifite manda. Kuko Ubufaransa hari igihe bwageze buza ku giti cyabwo bubisabye ONU, buza muri zone turquoise. Ariko tunibukiranywe yuko mu by'ukuri iki gihugu cy'Ubufaransa cyaje mu Rwanda kinasanga hari ingabo za Loni zitagira ingano. Ariko iyo urebye ukuntu FPR ivuga intege nkeya za Loni mu gutabara Abanyarwanda bicwaga muri 1994, ukareba n'ukuntu ivuga Ubufaransa, ubona ko iremereza cyane ikibazo cy'Ubufaransa kuruta icya ONU. Kandi mu by'ukuri ubishyize ku munzani neza usanga Loni ariyo ya mbere. Ingabo za Loni minuari nizo zari zifite inshingano bwa mbere yo kurwana ku Banyarwanda. Ibi rero kuremereza iki kibazo cy'Ubufaransa benshi bakavuga yuko bikomoka ku gihe
uri perezida w'igihugu ubu ngubu ariwe Paul Kagame yigeze kujya mu Bufaransa mu gihe cy'intambara, nyine intambara igikomeza, afatirwayo ndetse ngo anafungirwayo agahe gatoya. Benshi rero bakavuga ko mu by'ukuri Ubufaransa uko bwitwaye nk'andi mahanga yose, burangarana u Rwanda nk'uko Amerika yabikoze, nk'uko Ubwongereza bwabikoze, nk'uko Ububiligi bwabikoze, barangarana u Rwanda. Ariko benshi bagasanga iki kintu cyakomejwe cyane nyuma ya 1994 gipointa cyane ku Bufaransa, gituruka kuri icyo kintu cy'uko Kagame yigeze gufatirwa mu Bufaransa akahafungirwa agahe gatoya. Ariko mu by'ukuri umuntu yareba akabona Ubufaransa ibyo batakoze ni nk'iby'Abanyamerika batakoze, ni nk'iby'Abongereza batakoze, ni nk'iby'ingabo za minuari zitakoze. Ariko ako kantu k'inzika k'umuyobozi wa FPR ugeze gufatirwa mu Bufaransa kakarushaho kubyongera. Ibi rero FPR yarabivuze cyane, ivuga ko Ubufaransa ari interahamwe, hari abicanyi baruharwa, ibiramo cyane Abanyarwanda, cyane cyane abacitse ku icumu, kugeza ubwo byabaye urwango rukomeye cyane, kugeza ubwo n'ikipe y'Ubufaransa y'umupira w'amaguru iyo yabaga yakinnye hakagira umunyarwanda ugaragara muri za sare berekaniragamo imipira ayifana cyangwa muri stade, ugasanga uwo munyarwanda uri kuyifana aritwa interahamwe, ngo kuko ari gufana Ubufaransa gusa akitwa interahamwe. Kabone n'ubwo yari kuba ari umucikacumu, ariko arimo gufana ikipe y'Ubufaransa nawe akitwa ngo ni interahamwe. Uru rwango rurabibwa cyane. Ibyo bintu bikomeza gutyo, bibi bibazo bikomeye cyane, kugeza ubwo agakomye kose leta ihamagara abantu muze mwigaragambye, dore interahamwe, dore interahamwe, dore interahamwe, bavuga ko igihugu cy'Ubufaransa ari interahamwe, ko ari abajenosideri. Mu by'ukuri yewe mu nyumve neza sinshyigikiye 100% imyitwarire y'Ubufaransa, kuko Abanyarwanda baratereranywe bihagije, umuryango mpuzamahanga watereranye u Rwanda bihagije, ariko ntago byari gushyirwa ku gihugu cy'Ubufaransa gusa hitwaje aka kantu gatoya kuko Perezida Kagame yigeze gufungirwa mu Bufaransa. Ikindi kigeretseho, Ubufaransa bwakomeje kuguma mu Rwanda. Buri gihe uko habayeho umunsi mukuru wo kwibohoza, Perezida Paul Kagame ntatinye gusomera icyo Abanyarwanda bakunze kwita ngo yasomeye umuntu, ntatinye gusomera Ubufaransa, akasomera ababaga ari abambasaderi aho ngaho, kugeza ubwo ibintu nyine byaje gukomera cyane, biraremera, kugeza ubwo rero mu by'ukuri byaje kuba ngombwa ko Ubufaransa buvanaho ambasade yabwo mu Rwanda. Birangira nyine icyo cyemezo ari cyo gifashwe, u Rwanda rukomeza kubyemeza, ndetse hashyirwaho komisiyo yo kwiga uruhare rw'Ubufaransa, hemezwa ko abo bantu bose bagize uruhare rukomeye muri jenoside. Ariko noneho jyewe sindimo mburanira Abafaransa, reka mbyemere nk'umunyarwanda, namwe mwese muteze amatwi mubyemere nk'Abanyarwanda, twemere ko Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside ari interahamwe. Noneho nitumara kubyemera tuze tugenzure, none se uyu munsi mu by'ukuri hahindutse iki ugereranyije ubushuti Perezida Kagame afitanye n'Ubufaransa muri iyi minsi? Ni iki cyahindutse? Kuko kugeza uyu munsi ntabwo Ubufaransa bwari bwemera uruhare bwarwo muri jenoside yakorewe Abatutsi. N'uyu munsi Abafaransa baracyabihakana, bo bavuga ko bari baje muri cooperation isanzwe Ubufaransa bwari bwaragiranye na guverinoma y'u Rwanda, bakavuga ko bari mu kiswe zone turquoise, babisabye ni ko atari manda bihaye ubwabo. Ndetse n'ejo bundi mu Bufaransa igihe bizizaga umunsi mukuru w'igihugu cyabo, bavuze ko bagarutse ku kibazo cyo mu Rwanda, bavuga ko nta kintu na gitoya bishinja muri jenoside yabaye mu Rwanda. Bavuga ko zone turquoise bajemo yari ngombwa, bavuga ko bakoze ibyo bagomba gukora bishoboka, ibyo batakoze n'ibyo batashoboye. N'uyu munsi Ubufaransa aho bwari buhagaze muri 1994, n'uyu munsi niho bugihagaze. Leta y'u Rwanda yo ngo ivuga yuko ngo ubu bihagaze neza, ngo kubera yuko ngo Perezida Macron yashyizeho
komisiyo ishinzwe kugenzura uruhare Ubufaransa bwagize muri jenoside. Ariko turagira ngo twibutse ko iyi ntabwo ariyo komisiyo ya mbere igiyeho, ni kenshi cyane byabayeho, ni kenshi Abafaransa benshi bagiye bavuga bati kubera iki rwose mutatugaragariza, ariko Ubufaransa ntabwo bwigeze mu by'ukuri bwemera ku mugaragaro ngo bwemere uruhare rwabwo muri jenoside yakorewe Abatutsi. None ngewe ndibaza nk'umunyarwanda, nkanakubaza nawe w'umunyarwanda, nkanakubaza cyane cyane wowe umucikacumu, wabwiwe ko Abafaransa aribo bakwicishije, wabwiwe ko ugomba kujya kwigaragambya ukajya mu mihanda. Abantu benshi murabizi bagenzi, kwigaragambya twarigaragambije, twigaragambiriza imbere y'Ubufaransa, ambasade y'Ubufaransa, abantu bamagana Ubufaransa rwose mu bihe bitandukanye. Ariko se hahindutse iki uyu munsi? Nta kintu na gito kigeze gihinduka kugeza uyu munsi. Ubufaransa buracyari kuri wa murongo wabwo ko nta kintu bwakoze mu Rwanda. Noneho ibi ngibi wajya kubireba ugasanga mu by'ukuri ibintu FPR ikorera Abanyarwanda cyangwa se ikorera cyane cyane abacitse ku icumu ni ukubavuna umutima bwa kangahe, bwa kenshi. Kuko kuba wararangije gushyira mu mutima w'umuntu ko umuntu runaka ari interahamwe, ari we watumye upfusha abantu bawe, ko ari we wangije ibintu mu Rwanda, ukabitsindagiramo mu muntu, ukamuraza ku muhanda yigaragambya, ukamushyira ku maradiyo na televiziyo atuka uwo muntu, warangiza ugaca inyuma kandi wa muntu atigeze arasaba imbabazi za bimwe bamuregaga, ukajya kugirana nawe ubushuti. Ntekereza ko iki kintu ari ikintu kibi cyane FPR ikorera Abanyarwanda, cyane cyane abantu bacitse ku icumu. Mu by'ukuri niba FPR izi neza ko Ubufaransa koko atari bimwe bishingiye kuri ya nzika twavuze haruguru, niba izi neza ko Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside, ikaba izi neza ko Abafaransa ari interahamwe, yakagombye kuguma ku izima Abanyarwanda bagakomeza kurega Ubufaransa kugeza igihe Ubufaransa nabwo buzemerera kujya hariya ku mugaragaro bugasaba imbabazi nk'uko hari ibihugu bimwe na bimwe byabikoze. Ariko n'uyu munsi Ubufaransa buracyari hehe kuri wa murongo wabwo uvuga ngo twebwe ntacyo twakoze. Ariko igitangaje gituma Abanyarwanda baba bakwiriye gufunguka amaso bakamenya ko politike yo guhangana ntacyo igezaho abantu, ko politike ishingiye ku rwango ntacyo igezaho abantu, ni ukubona noneho ejo bundi nyuma yaho Ubufaransa bwemereye u Rwanda, bukarwemerera yuko buzarushyigikira, rugashyigikira umukandida warwo ku buyobozi bw'umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'Igifaransa, leta y'u Rwanda yahise ibihindura. Ndavuga FPR kuko ariyo iyoboye igihugu, yahise ibihindura kugeza ubwo uyu munsi Ubufaransa ari abamarayika. Uyu munsi Abafaransa ni abamarayika. Nshuti muduteze amatwi, ibyo tuba tuvuga mwese muba mubifitiye ibimenyetso. Ndagira ngo mbibutse neza ejo bundi igihe igihugu cy'Ubufaransa cyakinaga umukino wa nyuma w'igikombe. Mwibuke kampanye zakozwe mu mujyi wa Kigali, ubuyobozi bugatangira kuzenguruka ahantu hose, bagashyira amateleviziyo ahantu hagiye hari ibyanya bigari, barangiza bagashishikariza Abanyarwanda kuza gufana Ubufaransa. None se ibi bintu si ugufata Abanyarwanda nk'utuntu tw'incenga urimo kugosora ku ntara? Mu kanya nimuze mwigaragambye, dore interahamwe z'Abafaransa. Mu kandi kanya nimuze tujye gufana Ubufaransa, mwambare imipira y'ubururu n'umweru tujye gufana Ubufaransa. Leta y'u Rwanda y'ubwayo donc imwe yabwiye Abanyarwanda ko Abafaransa ari interahamwe, imwe yashyize Abanyarwanda mu muhanda bakajya kwigaragambya. Iyo leta n'ubundi nirimo kubabwira ngo nimwambare imyenda y'ubururu tujye gushyigikira Abafaransa. Hejuru y'iki? Hejuru y'umwanya umwe wonyine wo kuyobora
umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa. Wenda uwo mwanya ufite icyo wunguye u Rwanda, ariko kuba uwo mwanya ufite icyo wunguye u Rwanda ntibivuze ko aka kanya leta y'u Rwanda idakwiriye no kugira n'isoni zo gufata abanyarwanda imaze imyaka irenga 24 ibabwira ko abafaransa ari interahamwe, ibabwira ko ari abicanyi, noneho mu gahe k'umwaka umwe gusa igahita ibabwira ngo nimuze tujye gushyigikira ba bantu uyu munsi babaye abamarayika. Inshuti muduteze amatwi, mu by'ukuri politike yo guhangana, gushaka guhangana gusa, kwerekana ko ukomeye, ntabwo ari nziza, ko byanze bikunze birangira uciye bugufi. Ko ngewe uyu munsi, nubwo leta y'u Rwanda ivuga ko Ubufaransa bwashyizeho komisiyo ishinzwe kugenzura uruhare rwabwo muri jenoside yakorewe Abatutsi, ariko kugeza aka kanya ubwirwa n'iki se niba n'ubundi iyo komisiyo itazarangiza nk'izindi zose yemeje yuko Ubufaransa ari abere? Ibi rero ni ikibazo gikomeye, kandi mu by'ukuri kiba gikwiriye guhumura Abanyarwanda bagakanguka, bakamenya yuko politike y'umuntu runaka ishingiye ku kabazo runaka afitanye n'undi idakwiriye kuba politike rusange ibagonganisha n'ibindi bihugu, cyangwa ngo ibagonganishe n'abantu ku giti cyabo. Nk'uko rero mwabyumvishe, Bwana Olivier Nduhungirehe yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru, baramubaza bati ni iyihe mpamvu kugeza uyu munsi Ubufaransa nta ambasaderi bufite mu Rwanda? Mu kubasubiza, Bwana Ambasaderi Olivier Nduhungirehe akaba na minisitiri muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, umunyamabanga wa leta, ubwe yiyemereye yuko mu mwaka w'2015 Ubufaransa bwohereje ambasaderi, bwasabye kohereza ambasaderi mu Rwanda, noneho u Rwanda rwiga kuri ubwo busabe, rurangije burabyanga. None mu kiganiro Olivier Nduhungirehe yagiranye n'abanyamakuru, yarababwiye ngo ubu noneho turiteguye, Abafaransa nibaramuka basabye ko bashaka kuzana ambasaderi mu Rwanda tuzabyemera. Hahindutse iki? Cya gihe mwabyanze mushingiye kuki? Kubera ko bangaga kwemera uruhare rwabo muri jenoside y'Abatutsi. Nicyo cyatumye munanga ambasaderi wabo. Uyu munsi ntacyo bahinduye, baracyari kuwa murongo, ariko kubera umwanya wa francophonie gusa, uyu munsi noneho Ubufaransa butuzaniye ambasaderi twamwemera. Uwo ni Olivier Nduhungirehe, kandi Olivier Nduhungirehe ni umuvugizi wa leta, ni umuyobozi muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, ntabwo ashobora kujya kuvuga ibyo atazi ko leta avugira yemera. Ubufaransa nabwo bwariturije, bwaracecetse. Ubu nyine Madame Mushikiwabo Louise ari Paris, arakora muri francophonie. Perezida Kagame arajya Paris akabonana n'abategetsi, ndetse birashoboka ko n'abandi bategetsi bose b'Ubufaransa bazajya bajya mu Rwanda. Ariko kugeza uyu munsi Abafaransa baracecetse, ntago bashaka kohereza ambasaderi mu Rwanda. None se mu by'ukuri kuba Ubufaransa budafite ambasaderi mu Rwanda ni ikosa ryabwo? Ntabwo ari ikosa ryabwo, kuko igitutu cy'imyigaragambyo yabuhoragaho cyagombaga kubutera gukura ambasaderi wabwo mu Rwanda. Nyuma bwaje kongera gutekereza, busanga bwakohereza ambasaderi, bushatse kumwohereza u Rwanda ruranga. Aho u Rwanda rugiriye muri francophonie, ruri gushaka ko Ubufaransa buzana ambasaderi. Kandi Ubufaransa twibutse ko buracyahagaze hahandi. Ejo bundi mu minsi mikuru yabo bemeje ko nta ruhare bagize muri jenoside yakorewe Abatutsi. Baracyabishimangira, ariko ubu bahindutse abamarayika. N'uyu munsi ikipe y'Ubufaransa igiye gukina, leta yahamagara Abanyarwanda ngo nimuze muyishyigikire nk'uko yabigenje ejo bundi mu mikino y'igikombe cy'isi. Ibintu mu by'ukuri by'urukozasoni, ibintu bitabereye, kuko niba umuntu azi ko avuga ukuri, nahagarare kuri uko kuri kugeza igihe kuzakemukira. Niba azi ko kandi ibyo avuga ari ibintu bishingiye ku nzika y'ikibazo afitanye na runaka, nabyihorere. Politike
iyi saha igeze turayizi niko ikorwa, ariko kuremereza ibintu mu kanya gatoya ukaburongera urabihinduye kandi abaturage bari aho ngaho barakureba ntunagire n'isoni, ibi ni ikibazo gikomeye. Ariko nshuti muteze amatwi, sinanibaza impamvu yaba abanyamakuru yaba bwana ambasaderi Olivier Nduhungirehe bibanda cyane ko Ubufaransa ari bwo budafite ambasaderi mu Rwanda, ariko hari ibindi bihugu bidafite ambasaderi mu Rwanda, ndetse birimo na kimwe mu bihugu duturanye byitwa ko ari inshuti, igihugu cyitwa ko ari inshuti cyane y'u Rwanda, igihugu cya Kenya. Mwibuka neza ko Perezida Kagame aherutse kwitangariza ko bafitanye ubushuti bukomeye na Kenya, ndetse na Perezida Kenyatta nawe arabyemera, ariko kugeza uyu munsi igihugu cya Kenya nta ambasaderi kigira mu Rwanda. Tubibutse yuko Ubudage muri kino gihe nta ambasaderi bugira mu Rwanda kubera ibibazo byatangiye muri cya gihe cy'umuryango wa Rwigara, mu gihe umuryango wa Rwigara wafatwaga ugafungwa, abanyamahanga nyine za ambasade zigatangira kubyinjiramo. Kuva icyo gihe Ubudage nta ambasaderi bugira mu Rwanda. Ubwo rero mu by'ukuri ibyo ambasaderi Olivier Nduhungirehe avugana n'itangazamakuru, Ubufaransa nibubyemera tuzamwakira, ariko se mumwakiriye none se ntabwo muzongera kumubwira ko ari interahamwe? Ntabwo muzongera kubacyurira se ko bagize uruhare muri jenoside? Cyangwa imyaka 4 ya francophonie nirangira dosiye izahita igaruka bongere bahinduka amashitani? Ariko se nubwo abantu bavuga ngo politike ngo ni ukubeshya, ngo ni uburyarya, utagira n'isoni koko ntiyanavuga ati ejo bundi nari ndimo nkurubana abaturage mbajyana mu muhanda ngo nimuze mwigaragambye, none aba baturage baribaza iki? Inshuti muduteze amatwi, inshuti bakunzi b'urubuga rwacu, tubibutse ko turi mu kiganiro Biza Tubireba Tugaceceka, ikiganiro mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene Mparamusanga. Banyarwanda banyarwandakazi, reka rero dukomeze tujye ku ngingo ya kabiri igira iti ukekwaho kwica umudaso i Rulindo yarashwe arapfa. Banyarwanda banyarwandakazi, nk'uko mwese mwabyumvishe mu cyumweru cyashize mu karere ka Rulindo hagaragaye umurambo w'umudaso. Tubibutse ko daso ari urwego rushinzwe umutekano rwunganira polisi y'igihugu, ikaba igizwe cyane cyane n'abantu bahoze ari ingabo z'igihugu bakaza gucyura igihe. Daso ndetse akaba ariyo yaje gusimbura icyahoze cyitwa local defense. Nkuko rero nyine mwabyumvishe mu karere ka Rulindo umudaso yarishwe, amaze kwicwa amanikwa mu giti. Abamubonye bwa mbere basanze amanitse mu giti. Ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu byo kwibazwaho, kuko abanyarwanda baricana cyane, abanyarwanda barimo gupfa, bamwe na bamwe bakicwa n'abaturage bagenzi babo, abandi bakicwa n'inzego zishinzwe umutekano. Ukabona nyine ko wa muzimu w'umwicanyi, wa muzimu rukarabankaba aracyahawe intebe mu gihugu. Ubwo rero nyuma y'urwo rupfu rw'uwo mudaso waguye muri Rulindo, hari umuntu wafashwe afatwa n'inzego zishinzwe umutekano, polisi y'igihugu imufata igomba kumushyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha ari rwo RIB. Polisi rero yashyikirije uyu muturage wakekwaga RIB. RIB iramufatira mufunga. Ubwo rero ku munsi w'ejo bundi RIB yamwambitse amapingo ishaka kujya gusubira ahabereye icyo cyaha cyo kwica umudaso, kugira ngo igenzure niba yahabona ibimenyetso by'uyu nguyu wari wafashwe akekwa. Hanyuma abantu bagiye kumva bumva polisi imurashe kandi ari imufite yambaye amapingu. Polisi rero yahise itangariza abaturage ko impamvu imurashe ari uko yarashatse gutoroka. Ibi ngibi tubibuze ko nta cyumweru gishize tubabwiye undi musore nawe witwa Eric Bucyabwitwejo warashwe nawe bavuga ngo yaragiye gutoroka kandi nawe yambaye amapingu. None n'uyu nguyu w'i Rulindo nawe twibutse ko yaragikekwa
RIB yari igishaka ibimenyetso byakwemeza ko mu by'ukuri ari we wishe uriya mudaso, hanyuma imurasa yambaye amapingu. Banyarwanda, banyarwandakazi, iki kintu ntituzareka kukivuga, uzapfa ari we wese tuzajya tubivuga, kuko byanze bikunze igihe nikigera aba bantu bakora ibi bintu bazabibazwa n'amategeko, ubutabera buzabibaza, kuko byanze bikunze bazabisobanura ukuntu bashobora kwica abanyarwanda muri ubu buryo. Umuntu aracyakekwa, icyaha nticyamufashe. Inshuti muduteze amatwi, ntabwo dushyigikiye abantu bicana. Umuntu wishe uriya mudaso yamenyekanye, RIB yabonye ibimenyetso ikamushyikiriza ubutabera, akaburanishwa, agahanwa, ibyo ni ibintu byadushimisha cyane. Ariko noneho kuvuga ngo RIB yafashe umuntu imukeka, imwambika amapingu, irangije imurasa yambaye amapingu, ibi ngibi mu by'ukuri turabona ko ari igihano cy'urupfu FPR yakuye mu mpapuro, yakuye mu mategeko, igisigarana mu bikorwa. Ibi rero mu by'ukuri umunsi ku munsi uzicwa wese ntituzabura kumuvuganira, ntituzabura kumwereka abanyarwanda. Ntabwo ibi tubikora kubera ko tuba dushyigikiye uwo muntu ukekwaho icyo cyaha, ariko twebwe tuzi neza ko itegeko ry'u Rwanda rivuga ko mu gihe cyose umuntu agikekwaho icyaha kitari cyamuhama aba ari umwere. Niko itegeko ry'u Rwanda rivuga. None ufashe umuntu w'umwere uramurashe, warangiza ukabeshya abaturage ngo yaragiye kugucika. Nta na rimwe polisi zigira ibeshya abaturage ko umuntu yaragiye kuyicika yambaye amapingo. Polisi nta mapingo yambaye ngo ibi bintu abantu bazabyemere ngo kuko ngo yaragiye kuducika. Niyo uwo muntu yakwiruka, ashobora kwirukanka, ariko birazwi neza ko umuntu wambaye amapingu adashobora kwirukanka ngo asige umupolisi w'umwuga, umupolisi wabitojwe, ngo yirukanke amusige. Ntabwo bishoboka. Ikindi kigeretseho, iyi polisi iri kwirukankana umuntu wambaye amapingu ntishobora kumurasa akaguru wenda bagahita bamujyana kwa muganga akisobanura impamvu yaragiye kwiruka. Buri gihe ni ukurasa mu cyico. Iyi rero ni gahunda mu by'ukuri yateguwe yuko bagiye kuzajya bica abantu, barangiza bakabwira abantu ko bari bagiye gucika. Abanyarwanda, abanyarwandakazi, abatwumva muri mu mahanga, abatwumva muri hagati mu gihugu, mubimenye neza ko mu by'ukuri ibi ngibi ari ikimenyetso kigaragaza ko FPR yateguye kumara abanyarwanda, utamenya ari banyarwanda bwoko ki. Mu by'ukuri nta wamenya bikorwa bishingiye kuki, ariko ikigaragaza nuko hari abanyarwanda bagomba kwicwa, kandi byanze bikunze bakabeshyerwa yuko bari bagiye gucika polisi. Ibi rero hari abanyarwanda bakomeje kuba inyuma y'ubutegetsi cyane bakabishyigikira, ariko tubibutse yuko ubishyigikira none ejo nawe bikaba kubaho cyangwa se bikaba kuwawe, kandi nawe kagahinda ukagira gute, ugasigara ushengurwa nako mu mutima, kandi warishimiraga ko biba ku bandi. Dukunda kubwira abanyarwanda ngo niba wumva ibyabaye ari byiza, jya uhita ubyishyiraho maze wumve ari wowe byabayeho. Nusanga ari byiza ukomeze ubishyigikire rwose, ariko niwumva ari nka murumuna wawe waba wapfuye warashwe muri ubwo buryo, cyangwa umubyeyi wawe, ukumva byakubabaza, uzagerageze no kubabarira n'abandi bose bakorerwa ibyo ngibyo. Banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti muduteze amatwi, biza tubireba tugaceceka, byamara kutugiraho ingaruka tugataka tukaboroga, kandi mu by'ukuri twari dufite ubushobozi bwo kubikumira bitari byatugeraho. Kadusoze dusoreza kuri iyi ngingo ya gatatu ivuga ngo inyiturano ya gitindi. Banyarwanda, banyarwandakazi, ntekereza ko mwese abaduteze amatwi muzi neza inyiturano icyo ari cyo. Ishobora kuba nziza cyangwa ikaba mbi, ariko umuntu yiturwa ibyiza iyo yakoze ibyiza, akaniturwa ibibi iyo yakoze ibibi. Ariko icyo twise inyiturano ya gitindi muri kino kiganiro ni ugufata umuntu wagukoreye ibintu byiza hanyuma ukamwitura ibibi. Byumvikane neza ko rwose umuntu aramutse yagukoreye ibintu bibi, ukaba wamanya n'umutima wawe ko ibyo yagukoreye ari bibi,
abantu babizi ko yagukoreye bibi kandi waramukoreye byiza, nawe wenda ukamwitura ibibi. Birashoboka, muri kamere muntu bibamo. Ariko niba umuntu yaragukoreye byiza, abantu bakaba bazi neza ko yakoze ibintu byiza, hanyuma we yarangiza akiturwa ibibi, ibi mu by'ukuri aba ari inyiturano ya gitindi. Iyi ngingo rero twayifashe kubera iki? Twayifashe kubera umusore witwa Lieutenant Joel Mutabazi. Uyu musore ibye biteye agahinda cyane, kuko mu by'ukuri FPR, ndagira ngo wenda muri kano kanya ubu butumwa, iyi message tuyohereze ku bantu bakuru bari bari muri FPR igihe intambara yarwanaga. Ntituyohereze ku wari umuyobozi wayo, dufata abandi basaza wenda n'abari bari mu nzego za politike zitari za gisirikare, bari barimo abantu nka ba Tito Rutaremara, bakunda kwiyita indararibonye, bakunda kwiyita ko ari abantu b'imfura rwose bashyira mu gaciro, n'abandi benshi abo basaza bari mu gihugu abitwa ba Kirizoroge, abandi babo basenateri, abo badepite, aba ari bo message tuyiyoboraho. Uyu mwana Lieutenant Joel Mutabazi, FPR imufitiye umwenda ukomeye cyane. Ntabwo ari we wenyine ufite ibibazo muri kino gihe, hari abandi benshi cyane bakoreye FPR ikabitura inyiturano ya gitindi. Ariko noneho reka tugaruke kuri uyu mwana. FPR yarimo abasaza nka ba Tito Rutaremara, yarimo abantu bakuru, abasirikare bari bamenyereye igisirikare bakomeye, bafashe umwana w'imyaka 12. Lieutenant Joel Mutabazi yinjijwe igisirikare n'aba bagabo afite imyaka 12, bamuhereza imbunda. Nshuti muduteze amatwi, imyaka y'ubukure mwese murayizi ni imyaka 18. Ni ukuvuga ngo uyu mwana, buri wese niba turi ababyeyi, nidufate abana bacu b'imyaka 12 tubahereza imbunda. Ngira ngo wenda nutarabaye umusirikare mu Banyarwanda, ariko azi ububi bw'intambara, azi urusaku rw'amasasu, azi imfu z'abantu. Reka buri wese ufite umwana we mu rugo afata umwana we w'imyaka 12 amuhereza imbunda, ajye kurwana mu ntambara ikomeye nk'iriya yabaye mu Rwanda. Lieutenant Joel Mutabazi, katubanze tubare kuva ku myaka 12 kugeza ku myaka 18, harimo imyaka ingahe? Nuvuga ngo harimo imyaka 6. FPR inkotanyi yakoresheje umwana utagejeje ku myaka y'ubukure imyaka 6 yose, imbunda zimuturikira mu matwi, ibisasu bimunyura hejuru. Nshuti muduteze amatwi, fata murumuna wawe cyangwa ufata umwana wawe cyangwa ufata umuvandimwe wawe wa hafi y'imyaka 12, umushyire mu rufaya rwa za bombe n'amasasu birimo bimunyura ku mutwe, abona bagenzi be bapfa, abandi bakuru kuri we bapfa, abona imirambo agenda yica hejuru. Umwana w'imyaka 12, RPF inkotanyi imukoresha imyaka 6 yose atari yageza ku myaka y'ubukure. Ni ukuvuga ngo uyu mwana ni umwe mu basirikare ba FPR babwiwe ijambo Paul Mustuni. Usibye kuba abasirikare bose barwaniriye FPR barabwirwaga ko bazahabwa Paul Mustuni, ishimwe ribashimira imyaka bamaze mu ishyamba. Ongeraho ko Lieutenant Joel Mutabazi we yarakwiriye Paul Mustuni irenze, kuko umuntu w'umugabo urengeje imyaka 18 wagiye muri kiriya gisirikare abishaka, azi neza aho agiye, ntekereza ko atahabwa Paul Mustuni nk'umwana w'imyaka 12 wafashe umwanzuro wo kujya mu gisirikare afite imyaka 12, yaba ashutswe cyangwa yaba agiye ku bushake bwe, ariko yari afite imyaka 12. Lieutenant Joel Mutabazi ari guhabwa Paul Mustuni yo kwicwa urubozo. Leta y'u Rwanda ivuga ko hari ibyaha imurega. Jewe sinshaka kuvuga ko ari umwere, ntago shaka kuvuga yuko mu bibazo byose wenda Leta y'u Rwanda imukekaho cyangwa si murega, sinshaka kuvuga ko ari umwere.
ariko njye nk'umuntu ushyira mu gaciro nkareba FPR aho yavuye n'aho igeze uyu munsi, tumva nashyira mu bushishozi nkareba icyaha cya Liyetona Joel Mutabazi, nkamurebera mu myaka 12 ari mu gisirikare ahanganye n'intambara, hanyuma nkasanga mu by'ukuri iyi ngiyi atari yo Paul Musituni akwiriye guhabwa. Uyu musore nk'uko mwese mwabyumvishe afungiwe mu kigo cya gisirikare Kanombe, nubwo itegeko rivuga yuko yagombaga kuba afungiwe muri gereza ya gisirikare ku Murindi. Nk'uko mwumvisha byivugira imbere y'urukiko, afungiwe ahantu atabasha guhagarara yemye, afungiwe ahantu hatabona, afungiye ahantu adashobora kwicara ngo arambye amaguru. Nk'uko abyivugira afite uburwayi bwinshi bukomoka ku iyicwa rubozo yakorewe, bukomoka mu buryo bubi afashwemo butamwemerera no kwivuza. We mu by'ukuri leta y'u Rwanda iramushinja, agahakana yivuye inyuma, akarahira Imana, akavuga ko mu by'ukuri ibi byose ari ibyaha bamuhimbiye, ko ahubwo ibi byose byagize inkomoko ku basirikare bakomeye bari bamaze gushwana na Perezida Kagame, bari bamaze gushwana na FPR, maze Liyetona Joel Mutabazi akavuga ko ari byo yagendeyemo kubera kumukekaho ubushuti wenda cyangwa se kuba yarazwi n'abo basirikare batagikorana na leta y'u Rwanda bahunze. Leta y'u Rwanda rero ikamurega gutunga ngo imbunda atabyemerewe, ndetse ngo ikanamurega ko ngo yashatse kwivugana Perezida Kagame. Ariko Liyetona Joel Mutabazi aravuga ati se iyi mbunda bavuga ntayo. Ikindi kigeretseho akavuga ati jewe igihe bavuga nagombaga kugiriramo nabi perezida, ntabwo nari impari, nari imfunzwe, ko nyuma yaho nacikiye nkahungira Uganda, nta handi hantu nashoboraga guhurira na Perezida wa Repubulika. None se mu by'ukuri niba Liyetona Joel Mutabazi koko afungwa bwa mbere yararegwaga gutunga imbunda mu buryo butemewe, hanyuma nyuma amaze kugarurwa mu gihugu akaba aribwo bavuga ko yashatse kwica perezida, ariko uyu munsi akaba avuga ati ngewe icyo nzira ndazira abasirikare bakuru twakoranye akazi, bari hafi ya Perezida Kagame, batagikorana na FPR, iki akaba ari cyo ndimo kuzira. Mu by'ukuri FPR, Perezida Kagame koko wakoresheje umwana w'imyaka 12, uwo mwana akamubaho, akamurinda, agakora iwe mu rugo, agakora uburinzi bwose amurinze, ntamurye n'urwara. Uyu munsi atakimurinda, akaba aribwo bavuga ko yashatse kumwica. Ese uyu munsi ko uwo mwana atagifite ubushobozi, ubwo bushobozi banavuga ngo yashatse kwica Perezida wa Repubulika, ko uyu munsi ntabwo afite, FPR ko wumva muri ababyeyi, ko wumva muri abantu b'imfura, abantu imfura zitagira impuhwe, imfura zinezezwa no kwica no kubabaza abantu bazikoreye umwana w'imyaka 6. Ariko reka tubafate mwabasaza mwe bo muri FPR, hanyuma dufata abana banyu b'imyaka 12 tubohereze mu ishyamba bajye kurwanira abantu barwanya ubutegetsi, abana banyu b'imyaka 12, nibarangiza bakorerwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Inshuti muduteze amatwi, iki kintu ntago twakomeza kukivugaho byinshi, ariko ntekereza yuko FPR ikwiriye kwikosora, kuko ibi ngibi ni inyiturano ya gitindi, Liyetona Joel Mutabazi yiciwe muri umunawe, murabizi yuko ari mwe mwamwishe kuko mwamurekuye muri gereza bucya burirwa irengero. Liyetona Joel Mutabazi umuryango we uri mu mahanga, ntazi uko umeze. Liyetona Joel Mutabazi yitangiye igihugu kuva afite imyaka 12, mwebwe mwicaye mu ntebe z'ibyubahiro, yarabarwaniriye akiri umwana w'uruhinja kugeza mugeze muri iyo myanya, ariko nta nubwo mushaka gushyiramo n'akantu k'impuhwe, wenda ngo muvuge muti nubwo bwose afunzwe ariko reka tumufunge nk'abantu, twe kumukorera iyicarubozo. Ariko abanyarwandakazi, jewe rero iyo bigeze kuri iki ngiki mpita nibuka wa mugani wo muri Bibiliya, cyangwa se rya jambo ryo muri Bibiliya Yesu yabwiye abantu ati niba mubonye ibi ngibi bikorewe igiti kibisi, nibagera ku cyumye
bizacura iki? Yezu yararebye ibintu barimo bamukorera, kandi ari umwere, kandi yabagiriraga neza, kandi ntacyo apfa nabo. Arangije aravuga ati ibi bintu mureba barimo kunkorera bibatere kwibaza, none se ko barimo kubikorera igiti kibisi, ubwo nibagera ku cyumye bizacura iki? Nanjye nkavuga ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, niba ibi bintu FPR irimo kubikorera abantu bayikoreye, bayitangiye bafite imyaka 12, ahantu bayitangiye bagatanga ubusore bwabo, bagatanga ubukumi bwabo, bakajya kuyirwanira. Ese nibigera ku biti byumye, bimwe bitigeze bitanga imisanzu, bya biti byumye bitigeze bitanga ubusore bwabyo ngo bijye kuyirwanirira, ese nibigera kuri ibyo biti byumye bizacura iki? Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti muduteze amatwi, ikiganiro nibiza tubireba tugaceceka, ariko mu by'ukuri reka tugisoze tubwira Abanyarwanda, cyane cyane abantu bo muri FPR bari ku butegetsi, tubabwire ngo nimugerageze korohereza Abanyarwanda, mworohereza Abanyarwanda, kuko nta kintu gikomeye Abanyarwanda babasaba. Icyo Abanyarwanda babasaba ni ukubaha uburenganzira bwabo. Icyo Abanyarwanda babasaba ni ukubaha agaciro k'ikiremwa muntu. Ariko kwicara mu masaro y'ibikomerezwa, mukagendera mu mamodoka y'ibitabashwa, mwarangiza mugafata abana b'imyaka 12 babarwaniriye bafite imyaka 12 batari buzuza n'imyaka y'ubukure, mukabacura bufuni na buhoro bene aka kageni. Banyarwanda, yewe niyo nazaba ntakiriho, ariko nibwira yuko ibi bintu bitazabasoreza amahoro, bitazarangira amahoro. Kandangize mvuga ngo agapfa kaburiwe n'impongo. Umunsi Abanyarwanda bamaze kubona ibi byose bakabahinduka, ibyo ari byo byose muzaba mwarumvise ijwi ry'imbuzi, muzaba mwarumvishe ijwi ritabashuka, ritaboshya nka yayandi yirirwa bakomera amashyi ngo nimukomerezaho, kandi ejo bundi akazabihakana. Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti mwari muduteze amatwi, dusoje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tubashimira cyane inkunga yanyu, tubashimira ibitekerezo mutanga, tunabasaba gukomeza kutwandikira kuri email yacu moranepo@gmail.com, ndetse munatwandikira ku rubuga rw'ibitekerezo rwa chaîne yacu ya YouTube. Mugire umunsi mwiza. Umwiriwe nabusa ng'impamvu y'urwo rukundo rw'abana bose buzaniye, utazaza umunsi nutahe. Umere n'uwo muje impundu z'uwo mubano, umubyeyi wacu buzaniye, utazaza umunsi nutahe. Umere naho waje intaso y'urwo rukundo, ababyeyi bacu buzaniye, utazaza umunsi nutahe. Umbera umwana icyasha, umbera umwana icyo kuba, umbera umwana umurengeye,